Ndabasuhuje mwese. Amazina yanjye yitwa Mukakamari Aloysia, ariko benshi ho baziho Mama Byiringiro. Uyu ni umurongo mwiza Imana iduhaye w'ivugabutumwa, kugira ngo tujye twumviraho ijambo ry'Imana, ndetse cyane n'ubuhamya bwanjye bw'ibyo naciyemo, urugendo rurerure naciyemo rw'ubuzima n'aho ngeze kano kanya. Tuzumviraho abakozi b'Imana benshi batandukanye, bafite ijambo ry'Imana, bafite ubuhamya bwabo ku giti cyabo, ndetse tuzahumvira byinshi bihembura ubugingo. Rero uyu murongo ukaba witwa Irakora TV. Ni izina ryavuye kure mu myaka 22 y'urugendo rw'ubuzima bwanjye. Rero iri zina ni izina risobanuye byinshi, kandi tuzabisobanuraho cyane cyane kugira ngo nawe ufite ahantu uri bizagufashe kandi bigire ahantu bigukura, kandi tuzi ko benshi benshi bazunguka byinshi by'ubugingo. Murakoze.